sa shimo eh ah nge kuvuga magambo ndatima ndavuga rurema wuguri ya marembo aratureba imana yacu ni maramasa ndetse na kimari ija gucurubanza tigomera kamazi akamaro kayo ntitwabona uko tukamera kubw'ibikomeye yadukuyemo natwe twemeye kuba ibikoresho bye tutari byiza ni uko twakwemera gucika ibikombe aho gutinya kwamamaza ibikorwa byayo imana ishimwe satani yatekereje kuzamura intebe yiwe intera ndende baraterana bitarabagora gusobanura yisanga ikuzimu umwami w'intabi ntiyatuye satani yaritenze yibwira ko yitahuye naho yiteye akaga atera adamu muri edeni aramucanga asiga amusize icyaha yari yarubakiwe urugo imana imwita ingobyi kugira ngo ingorane zizikamukure adamu abinjiji tiyakurikira injiri bituma atishingana mwene data komeza inshingano zawe kuko ufite uwabigushinze uzabona n'uzabigushinze izina abatataniye mu byaha ngo tutazacirwaho iteka nanjye iyo mbitekereje bintera kumushima yesu ashyirwe hejuru yihanganiye isoni z'umusaraba kugira ngo ansangishe imana kandi ibyo abikora nk'ingoga kugira ngo ingoma ye itazohanguka uwo murimo yawukoranye ubuhanga kandi ahanganye na wa mwanzi amukoreza isoni ku mugaragaro yesu baramuhanga ngo agere muri shewori satani ashe ubwoba abura aho akwigwa kuko imana ari ingwino papa amaze kuzuka azuka na paradizo asiga avuze ngo abapasiteri bazabihamye yesu ngo akandagire ba barinzi bakaburi barikanga igihe bakangutse basanga rwa rutare rwatawe nk'ahariya ngo babibwire abatambyi birabatangaza bahera ko batanga ifaranga ngo bafate ibyo banga ngo turikagere mu mahanga ariko mu bibogobogo twarabimenye ndetse no mu muryango wacu kwa sekingi turabizi ko yazutse yesu ahabwa icyubahiro ijambo ryanjeho ntambwira ngo tuba bitonze ngo kandi twirinde gutombana kugira ngo muri cya gitondo uwadutoranije azatugororere imana ishimwe ngo tumukorere tutagonora ngo nibwo azadukize ingorane ngo duhere ko twinjire muri ya ngoro tuzayisangamo wa mugororotsi uwo niwe uzatwihera ingororane imana ihabwe icyubahiro hari ababicogora mbese ko yatinze kugaruka
ariko imana ni nyamurava zayiteye gutegura umuriro yitonze kugira ngo bazashumanye umurema.